Ubwo naguvunitse? Yewe, kiranyishe. Umva, kinkubite, ndaguha amafaranga. Mpa amafaranga yo kugura imyenda. Ariko se wajyana, wenda imyenda, se wajyana we, wenda kugura imyenda, wenda gushinzwe. Kugira ngo sungurire imyenda se wambyaye? Toka Satani kwa jina la Ruhengeri. Turashize none. Toka Satani kwa jina. Yari nka ku nshuti zawe. Ewe Mana yacu. Oh shit! Oh shit! Njyewe mbanje kwiyama abantu bambwira ngo kunywa inzoga ni bibi. Kunywa inzoga ni bibi gute? Arya amafuri, yajya kuryama ugasanga aryamye nta kibazo, ari no stress, no stress. Ibyo byo kwizigamira amafaranga yose utaguramo isambu, ugomba kuyanywera icupa. Njye bajane, reka nawe, ariko akari mwitambike mu nzira, ndatanga tumura. Yari nka ku nshuti zawe. Mpa amafaranga yo kugura imyenda. Ariko se wajyana, wenda imyenda, se wajyana we, wenda kugura imyenda, wenda gushinzwe. Kugira ngo sungurire imyenda se wambyaye? Wajyana we, wowe iyo ndebye urabona amafaranga ntibuyakure he koko? Wagurishije isa, ntiwagurishije ikimasa? Turashize none. Ngo nungurire imyenda. Toka Satani kwa jina. None se wajyana we, sinaguha umuhani wawe ukawugurisha, urambaza iki? Ngo ntabwo uri buhingure. Turashize none. Toka Satani kwa jina. Toka Satani kwa jina. Ubwo naguvunitse? Yewe, kiranyishe. Umva, kinkubite, ndaguha amafaranga. Ariko sha mu Ruhengeri. Turashize none. Toka Satani kwa jina. Mwana wa, uravunitse. Ishyura mari yigenda. Nenda kuba ngo umuvune. Ntabwo urambwira ngo. Ntabwo urakubwira ngo umuvune. Uravunitse. Uranyitakanye. Yo, aho ngeze umwana wagize igisanze. Nyishyura umuvuzi. Mwishe umuvuzi. Ngo ni umwana ngo mwishe umuvuzi. Cyane. Mujyane kwa muganga. Asiga imiti bivugana nyuma. Neza se wowe wamumaye? Ubundi ufite ubwenge buzima buriya wowe, ahubwo wowe ufite ubwenge bupima. Wowe uritora ukakubita umwana w'umuntu wowe. Ni igihe wambwiye ati mama. Ubundi ufite imyaka ingahe? Mbwira, ufite imyaka ingahe? Aka ntabwo ari ngombwa kuyimenya. Uragira ngo se umbarure? Wowe uri ahantu utarabyara sha. Iyo uri ahantu utarabyara so. Ni wowe umpaye uburenganzira. Ariko se ngo uburenganzira gute? Stop. Yamvunnye, reba ukuntu uhangana. Nakubeshye muvuga. Nawe mumbwire neza. Murabona atamwishe koko? Dore ukuntu hahise hangana. Mugwe walandika. Namwe rero murabona ko mubibonye, muri abagabo. Sha, ndamurega. Sha, nzamushinja nanjye nuko. Rero reka nyine, reka mwijyanire kwa muganga, ibindi bizaba bizanye. Ahubwo se ikirego ni ryawe? Reka mbwire Satani. Sha, aha nzitaba. Reka mbwire nuze we. Reka mbwire. Ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Byagenze bite? Njyewe nze kurega. Byagenze bite ko mbona wambwiye? Wa muhungu bita Nyawe. Twahuye n'umwana wanjye, nsanga arimo aramukocagura. Amukocaga? Murimo satani. None ndebera ukuntu yabaye. None mbafashe iki? Nyine ni ukumubwira akaza akasubiza none atanze muvuza. Muri make muje kumurega. Kamuhamagara kiriya kihe. Umva, n'abahamya n'abihamya barahari, abana bari bahari. Va nyawe wakiraro, va hano ku mudugudu vuba, ndagushaka. Banguka. Oh my God. Aha, dore mudugu, dore bano bana bari bahari, abana babibonye, abana babibonye. Barabibonye rwose akimara Mwabonye bigenda? Bari ukuntu byagenze, twaraje dusanga umuhungu witwa Nyawe amukubita kupe hano. Za zindi umwana uri munsi y'imyaka 18. Ukuntu babigenje kugira ngo hano bamushyireho kino gipfuko, ubundi yari yavuye pe. Ngo yaramukocaguye ngo? Ikibazo. Babanaga. Reka kize, reka kize. You think say you dey wise? You are a mumu man. Ahubwo se kumara gitinzira? Kizanapfaho, dore nicyo kimpamagaye. Yego nyawe. We Dodos, urimo uranyumva? Turimo turumvikana, ariko nizere ko watandukanye n'abo batipe. Nagira ngo ukubite akantu k'akantu, ariko nawe ntukigire nk'umuntu nyine utazi, ujya wigira nk'umuntu yamuhe akantu. Ntabwo byumva wowe ko wowe nizere ko wabyumvise. Wowe nereka ngukubite 10,000, wowe urwo rubanza urwicura umwamwanya, ntibizarenga aho ngaho. Okay, nahita umwumva. Ubwo ntabwo nirirwa ngera aho ngaho. Aho se mudugu byagenze gute ko watinze? Harya ikibazo cyanyu ni iki? Ikibazo cyacu ntabwo ukizi? Munyibutse, nakibagiwe. Ah, ibi ntabwo byumvikana. Ese uno mwana ko mbona babaye iki sha? None se hano simbona ari akantu k'akantu mwashize. Mbese umwana ajya arwara igicu? Amba mudugudu namwiyiciye.